Amarira agahinda ndetse n'uburakari byari byose ku baturage bari bashungereye umubyeyi wari wahiritswe munsi y'ikiraro kigabanya umurenge wa Kanyinya n'umurenge wa Kigali, yombi akaba ari imirenge yo mu karere ka Nyarugenge ahazwi nko kuri Arisenale. Nyuma yaho ngo imodoka y'umurenge wa Kanyinya yamanutse ikagera hano kuri Arisenale igasanga barimo gukora ubucuruzi bufatwa nk'ubutemewe muri aka gace ngo bakabirukankana. Uyu mubyeyi wari utwite ngo akagenda bahunga umunyero agashaka kumwambura indobo yacuruzagamo mbanjiya ngo undi yayimwima, niko kumufata ngo akamushundurira munsi y'ikiraro. Dore ko ubwo twageraga twasanze uyu mubyeyi arimo guhumeka uwanga, abaturage bamworosha agatenge ubona karembye cyane. Njyewe nari umugenzi nigendera, umugore yari ari hariya, uwa mbere amushikanuje gutya mu gatuza amusubiza ruguru mu muhanda. Zaniza zihita zimeneka zimenetsabanye ahembye aramuhirika araza kubita umutwe hariya kuri kiriya kintu cy'ikigorigori kiri hariya ari ibirango yikubita hano ahaguruka agiye kwiruka biba biranze. Nanjye ubwoba buraburanyije, mbeka akazi najyagamo mba ndazamutse ariya ndurira ndavuga ni nkura munyerendo wambaye umupira w'umuhondo ko ndeba yigendera kandi mureba mwisha umuntu biragenda bite babandebye nabi. Mbabwiye umuntu umugabo umwe hariya nkahangira ibintu tubigenze gute, ati murabigenza gute mureba ari abayobozi bom imodoka biratsimbuye mbandakurikiranye hariya ngeze hariya babivugishije ibyirondo bahagarika ibishake hariya ngo nibive hariya bakubuza hariya. Imodoka ni kuri kwimura wa muntu, imodoka ni kuri kwimura tumwajyanye umuntu kwa muganga, yamagaje umuntu ngo bamujyane kwa muganga babarabyanze bahamagara polisi. Polisi iravuga ngo bahamagare mberasi barwaniye indobo abantu bavuga tudahirwe umuntu mu mukingo warekura yanda bahita aho bamuhirika ngo nanagezemo hano hasi kubwirwa dukurikije imata y'igihumbi uwirirwa urara wica umuntu ntabwo bamukurikira, utaga umuntu ntibamukurikira, n'ibisanga ntibabikurikira bagakurikirana twebwe twebwe mugomba mutuvugire ubuvugizi kuko babitubabaje. Azajya bajya guhiga ibisanga ntibakaze guhiga umuntu uri kwishakira amafaranga yo kugaburira umwana we. Bamureba ukuntu bamugize yanakomeretse nimba na perezida abizi azabivuge yuko abizi ibintu barabikora ari mu mujyi ari Nyabugogo. Ibi bintu abanyarwanda barabiharaye gufata muzungu zayo bakamwicuga agashinyaguru. Bakomeza bavuga ko bashenguwe no kubona ibyakozwe n'uyu munyerondo, imodoka y'umurenge wa Kanyinya igahita ipata ba banyerondo ikabasubiza mu modoka ngo bagakuramo akabo karenge bagasiga uyu mubyeyi ahorogomera munsi y'iki kiraro. Nimo none se twabahamagaye urabona abantu banze kujya ku mirimo ubona uri ibari ibintu ko kibazo dufite uyu mudamu rero ahanutse kandi aratwite uri kumva rero ntabwo ahanuka no hejuru ufite inda ngubeho mudukorere ubuvugizi kuko nimba bagufashe ntabwo ari ngombwa ngo bakwica urubozo. Baramuteye barigendera, baramurebye gusa barigendera. Twebwe biratubabaje tubura icyo dukora, baramuhohoteye. Turababwira ngo ko mutari umuntu mu kiraro mukaba muhise mwigendera murabona ko turi bumujyane kwa muganga, wenda baravuga ngo siki ngo niba mufite ubundi buyobozi ngo nimugende mujye kutureka. Bo bahise batse imodoka barakomeza n'uwo munyarwanda umuhitse yarambaye umupira ariko isura ye turayifite agera mu mahari yawe hirya. Uretse ko mvuye mu rugo kubika ibyo nari mfite nkasanga barabafatiye bose babaganyamo ku murongo wa telefone. Tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kanyinya Uwanyirigira Clarisse, yabanje kutubwira ko atatwumva neza adusaba ko ngo twamwoherereza ubutumwa bugufi. Ndi umunyamakuru wa BTN. Halo, ko twumvikana kandi mo kukumva koresha mesaje kandi gutya ndi kukumva neza koresha mesaje.
ariko kugeza ubwo twatunganyaga inkuru yaratari yagira icyo dusubiza kucyo bagiye gukora ku myitwarire nk'iyi yaranze uyu munyerondo nimba n'uyu wavunaguwe ashobora kuza kuvurwa ku ruhare rw'ubuyobozi babinyujije ku rukuta rwa Twitter ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge bwagize buti uyu mudamu yarari mu gukora ubucuruzi bw'akajagari abonye abanyerondo baje ariruka abahunga yikubita hasi hahamagawe ingobyi y'abarwayi ubu yagejejwe kwa muganga nubwo koko uyu mubyeyi yaje gukurwa hani mbangukira gutabara ubona karembye abaturage bavuga ko yarahamaze igihe kingana n'amasaha abiri mu gihe byakozwe n'urwego rw'ubuyobozi bakagombye gufata imodoka y'isuku n'umutekano y'umurenge wa Kanyinyari nabo babigizemo uruhare bakaba bamugeza kwa muganga dore ko iyi modoka yanaguzwe ku ruhare rw'abaturage ari nacyo basabye ko abagize uruhare muri ibi bakagombye gukurikiranwa ubwo twakubukaga ha urwego rwa polisi rwari rwamaze kuhagera batangiye igikorwa cy'iperereza kugira ngo bamwe mu banyerondo bagize uruhare muri iki gikorwa gifatwa nk'icyakinyamanswa babe babasha gukurikiranwa TN TV mu murenge wa Kanyinya mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi. Uyu ni Uwiringiyimana Robert utuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Nduba mu kagari ka Muremure mu mudugudu wa Taba ukomeje gutabaza nyuma yuko inka yahawe muri gahunda ya Girinka kuri ubiri kurara hanze nkuko asobanura uko byagenze kugira ngo ikiraro yerere yubakiye gishobore kuba cyasengwa n'ubuyobozi bw'uyu murenge uko byagenze hari umugabo duhana imbibi bita Kabango Francis yaguze aho duhana imbibi amaze kuhagura araza antemera urugo maje kuntemera urugo mbigeza mu buyobozi bijya mu rukiko bigeze mu rukiko urukiko rudutegeka gupimisha abantu tuburana Kabango arabyanga amaje kubyanga urukiko rufata umwanzuro yuko ikirego rucyohereza mu karere tugeze mu karere akarere turakandikira kugeza ubu ngubu kari kataradusubiza bo bafata umwanzuro wo kubwira umurenge uraza unsenyera ikiraro mbona ari ukubera yuko uwo tuburana andusha ubushobozi njyewe ndi umuturage uciriritse ndasaba ko nakorerwa ubuvugizi ikibazo cyanjye kikihuta bikagenda neza nkagera amahoro ikibazo cy'umutekano cyo ndagifite kuko nashatse umuntu uba yirariye kugira ngo nk'abajura bataba bayiba ugerageje kubaza none ubuyobozi bw'umurenge bwagusubije iki kuri bwo byakoze ngerageje kubaza ubuyobozi bw'umurenge bwambwiye yuko ikibazo cyanjye nta shingiro gifite naga n'izindi nzego aka karengane kandi yakorewe gakomeza gashimangirwa na bamwe mu baturage batuye muri aka gace ndetse bakagaragaza yuko akagombye ko bagira igikorwa kugira ngo inka ishobore kuba yakurwa hano hanze uyu muturage duturanye bitwa Albert bigaragara neza ko barimo kumurenganya aho ubuyobozi bw'umurenge bwaje gushyira navuga ko ari nk'ibikorwa by'inkiko mu gihe kitari cyo kuko bavogereye urukiko kandi rwo rufata umwanzuro uyu ni umuturage uciriritse cyane wo hasi uwo bafatanyije ikibazo ni umuntu umurenzeho ufite ubushobozi ku buryo agera ku murenge yabaye nk'utegeka twe niko twabibonye iki kibazo rero njye uko nyibona ndabona uyu mwana rwose yarahohotewe ahantu kugira ngo inka urabona n'umbese n'imbyeyi kugira ngo bayishyire ku gasozi urabona ko ari kumuhohotera birenze rwose ni ihohoterwa rikabije iri hohoterwa rirakabije kubera ko uyu muntu aramurusha mbese ubutwari cyane urero uyu mwana ndabona kuvugira ko aciriritse ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twese tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nduba ariwe ni Bagwire Jeanne maze adusubiza mu magambo yagira ati turagiye Twiringiyimana Albert utuye mu mudugudu wa Taba usubije atunguwe no kubona abakozi b'umurenge baza kumusenyera ikiraro cye turagiye twumva icyo kibazo uko kimeze we agaragaza yuko yatunguwe no kubona nyine ubuyobozi bw'umurenge ngo baza kumusenyera bamwe mu bakozi baho kuko avuga ko yanagerageje kukubwira ikibazo cye ngo ukamubwira ko nta shingiro gifite ngo yakagombye
yakagombye gukomeza mu nzego zo hejuru. Ya nibyo muri rusange. Kugeza ubwo twatunganyaga inkuru tukaba twari tugitegereje yuko uyu munyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Nduba Nibagwire Jana duhamagara turaheba, gusa iyo biza kudushobokera twari kumubaza icyo ubuyobozi bw'uyu murenge wa Nduba bwagendeyeho kugira ngo bushobore ko bwajya gusenya iki kiraro. Iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha. Remi Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Nduba.